Nongeye kubasuhuza nanone, tugarutse mu nkuru Amayobera y'Urukundo. Duheruka umukobwa wa meya yari abwiye umuhungu ati: "Ngiye kugusaba ikintu aribwo nkwemerera ko ukunda." Aho niho twashoreje muri episode ya kabiri. Gusa nkwibutsa kugira ngo uzahere kuri episode ya mbere, bizaba byiza kurushaho kugira ngo wumve aho inkuru yatangiriye hose. Muri episode ya gatatu, umukobwa icyo yari agiye gusaba umuhungu, yari agiye kumubwira ati: "Babarira, ntuzongere kureguka aha hafi. Babarira, ntuzongere kugaruka muri aka gace, ariko nanjye usezeranye ko ngukunda." Ese yari ari kumubwiza ukuri cyangwa yari ari kumukinisha? Umuhungu yarabyemeye, arabyishimira, ariko amubaza ikibazo ati: "None ningukenera nzaza nkubona gute?" Umukobwa: "Tuzambona." Umuhungu yarabyemeye, aragenda, ntiyongera kugaruka muri ako gace. Arategereza ko umukobwa azamuvugisha, araheba. Ese nawe ibaze, umukobwa wa meya yaje kwirirwa arareba uwo mukarani ari we ugiye kumwishakira, cyangwa uwo mukarani niwe wamushaka? Biragoye, ariko ntawamenya iby'urukundo da, wasanga umukobwa yaje kumwishakira. Umuhungu rero yaragiye aba iyo ngiyo, ariko nyine akaza ahora atekereza umukobwa, bikamucanga. Yongeye kwifatira umwanzuro wo kugaruka aho ngaho. Yaragarutse, noneho arongera abona umukobwa. Umukobwa niko kumubona, nawe aramubwira ati: "Ko nakubwiye ngo utazagaruka muri ako gace, ko ngukunda, ibindi ushaka ni ibiki?" Umuhungu ati: "Kwihangana byarananiye." Mbega umukobwa, si ukubitekerezaho, abura uko yabigenza. Nawe ari wowe, kubona umuntu utatekerezaga ko yagukunda agukunze, ni ibintu nawe byagutungura. Gusa umukobwa nawe mu ntekerezo ze yatekerezaga ko umuhungu bakundana, ariko akabona ko n'ubundi bitashoboka kubera papa we. Tekereza, umukobwa nawe yari yatangiye kuza mu rukundo, ariko uvuga ati: "Uyu muhungu twakundana." Aha rero umukobwa byaramuyobeye, arangije aramubwira ati: "Subira mu rugo, ihangane, nzakubwira." Noneho umuhungu aramubaza ati: "None se ubu uzambwirira he? Ubushize wari wambwiye ngo uzaza urebe uburyo twazabonana, ariko warambeshe. Nyamara biragoye kubonana nawe." Wabitekereza, umukobwa kugira ngo ave mu rugo ngo agiye kureba umuhungu, iwabo ari abameya, iwabo w'umuhungu bo urumva ko batari bari hejuru, ni ibintu bigoye cyane. Ha nyir'imyaka imbwa ziramwonera. Mama w'umukobwa aba aramurabutswe, amurabukwa ari kumwe n'uwo mukarasikazi. Ubwo birahera he? Reka dutegereze episode ikurikira.